Ngo tanga, ngo ndakubonye, ngo Imana ikwanditse ngo kuri yo. Twandikishijwe amaraso yitabasha kubesha kuko yadupfiriye. None ngo utanze amafaranga iyi nzu. Ngenda mbivuga, niyo mpamvu mutazambwira ngo nitangishe. Ntabyo mwabona, ntayo mwabona, ntimuzabimbwire. Kuba twubaka urusengero, nta neza ugiriye Imana, uyigiriye njyewe nawe. Kubera iki? Nitwe twicaye aha, izuba ntiritwishe, ntidushyiramo climatiseur. Ni inyungu yanjye nawe. Dusenga neza mu mudendezo, dusengera ahantu heza. Niba kamera hasa neza, uvuga ati: "Hariya ni kuri Église Vivante." Bigutera icyubahiro. Imana yungutse iri mu ijuru mu mazahabu, ni njyewe nawe. Staring at the beauty. None nutanga amafaranga ngo twubakiye inzu, bien sûr, iyo tuyisengera ahantu heza irubahwa, kuko twebwe turi ubuturo bwayo, iba hagati.